Nese turi kumwe? Ah. Ntabwo nagupesa, erega bazanye mu muhanda. Oh, njyewe isoni. Aya ni ukuboko. Abantu nkunda subizi se? Ndabizi. Okay, ndi uwa mbere. Shyira uyu munsi byagenze gutya. Shirira amenyo gasandari. Baby, wambabariye. Hajya uri baby wanjye. Komera. Nta kintu nakunda umukunzi wawe n'ubwo wabona mfashe gutya, nkaba njyamye mu gituza cyawe. Nyine byari byo, ariko kumva agahinda ndimo ntabwo kari kubinyemerera neza. Oya, aya masaha noneho tugezeho rero ni ayo kuba wumva utuje, umeze neza, uri kubona usa neza. Ntangiye guhura na chéri wanjye usa neza pe, ka makeup kamfashe. Se ninde umuhamagaye? Hello? Hi. Meze neza. Meze neza chéri, wowe umeze ute aho uri? Nanjye meze neza nawe. Ni ibiki ushaka kunsaba? Ushaka duhure? Ko ntunguye? Ko ntunguye? Birihutirwa? Okay. Ndaje musubize. Ndaje musubize gato mu kanya, hari utuntu nari ndimo mbitekerezaho gakeya. Ese twari dufitanye gahunda, ndamubwira ngo iki? Ibi nta nubwo mukunda tu, kandi uyu nguyu nkunda ari ndamukunda. Kwamba ndamukunda pe. Okay, kanze mwereke. Nze ndebe. Ese muri impamvu? Baby, hi. Baby, hi. Bite se? Nanjye ntari. Nabyutse sha, wowe se wabyutse? Suzi gahunda dufitanye gusa nyine mufite amakuru mabi tu. Sha, ni ukuri mfite gahunda, mama wanjye arampamagaye ngo tujyane mu bukwe. Ngo kandi yabipanze, mbuze ukuntu muhakanira kuko urabizi ko twari guhura mu rugo batabizi. Ubwo niyo mpamvu mfashe umwanya nyine wo kubikubwira nkwisiguraho musaba n'imbabazi. Karame. Nta kuntu wabwira ababyeyi bawe bakagenda wenyine, waba uzi ko gahunda zifitanye nawe, ntabwo wabimenya. Ah, wapi, mama si ubizi ko ari insazi se, ntabwo yabyemera. Ntabwo yabyemera baby. Hmm? Buriya nyine nituvayo ndahita nkubwira kuko ntabwo nzi igihe turi butahire, gusa sha ndababaye ni ukuri. Ndumva mbabaye, sinzi nimba ndi bunagereyo pe. Washatse n'uburyo witwaza bakagutwara. Ubuse aka kanya nibwo ndarwara mu isaha imwe? Bakwereka bigaragara ko bari mu nda, ariko basi. Baby, si unkunda? Ngaho basi nyumva. Nyumva nyine, urukundo rurihangana, sibyo? Sawa nyine, umunsi mwiza nagiraga nkubwire nyine ntukomeze kwitegura. Ubwo tuzapanga undi munsi. I love you too. Okay. Ndacyemeje. Ah, twamba wanjye. Twamba wanjye wee. Twamba. Koko Mana, ngaho ibaze tu umuntu nari mfitanye gahunda yo guhura nawe, ibaze nari mukumbuye gusa. Koko Mana, mbigenjeje gusa ko numva kwihangana binaniye gusa. Koko nkoze iki? Nkoze iki Mana? Nkora iki? Nkora iki? Wambwiye nkora iki? Sha ndumva sha, Ndumva ibintu binaniye kwibyihanganira. Banza ndibuje kumwirebera. Ndumvaga ko numva agahinda kanyishe. Ko uba umugabo, komera, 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 ntugire ikibazo. Aragukunda si ubu arankunda koko? Si ubu koko Mana mbigenjeje nte? Sha ndumva ibintu binshobeye pe. Si ubu bizaherera he? Ndumva njyewe tunazi. Ibintu biranshobeye kabisa. Ndumva mbaye nk'umusazi. Ndasaze neza neza. Kandi ikintu cyo nari narabyanze kwishyiramo umukobwa nguca. Aka kantu nzagasubira ko kwishyiramo umukobwa. Namwishyizemo no kumwikuramo byaranze neza neza, si uko ko nzakora iki? Imana nizi ukuntu bizagenda. Wow! Mboka mpamagare chéri wanjye mubwire ko mfite umwanya. Mana we, twamba wanjye. Uy, Mana, iki gihungu ni ikigoryi, si ubu ntabwo kibona ko ntagikunda we. Chéri wanjye. Oh, my husband. Mana we, kwitaciyemo bigenze ute? Mana ndakwinginze abativumbuye. Mana we, awi. Si ubu naba yivumbuye. Mana, ciyemo. Hello. Sha uzi ukuntu ngukumbuye se? Sha man, ndagukumbuye, umva ndagukumbuye cyane cyane. Ese wansanga hano mu rugo man? Ntari wansanga ntari. Reka ngaho mbwira ahantu turahurira bebe. Oya, mbwira aho usanze umaze kumpamagara umbwira ko duhura. Dore gahunda zose nari mfite ndazisubika kubera ukuntu ngukunda. Okay. Reka nkubwire ahantu rero tugiye kuza guhurira. Yego. Ahantu bita hano hasi nyine mu kizungu swazi se hano mu rugo. Sa ndanarwaye mani, ugomba kuza kundeba nyine. Bagomba kugukorera akamasitari. Sa ndarembye pe. Ndagukorera n'agatangawizi bebe. Yego. Oh. Oya uri no gutinda. Neza neza, ikibazo cyawe unteraga irari, nicyo kibazo cyawe wari ukomeye ariko meze nabi turebye nenarwaye gakanze mw'iri joro neza neza. Mbese niko gatuma uvuga ngo umeze nabi? Ariko oya. Nyine ntabwo ari ako gusa, mfite agahinda nyine k'abakunzi, oya nako. Se ko wakoze simba? Uraharira cyane sha, winkubura wakandare, uzi ko neza neza akazi ka beto kagiye kuguhindura inyase, uzaza uri kumena beto, reba neza neza uri kunsuza nkumva uri kumbarura hagira usita uruwaye. Shira uyu munsi byagenze gute? Shirira amenyo gasandara. Nuko baby wambabariye. Hajya uri baby wanjye, komera. Hajya umenya ko ndi umukunzi wawe. Ubu nubwo wanamfashe gutya, nkaba njyamye mu gituza cyawe. Nyine byari byo, ariko ukumva agahinda ndimo ntabwo kari kubinyemerera neza neza. Oya, aya masaha noneho tugezeho rero nayo kuba wumva utuje umeze neza uri kumwe n'umukunzi wawe. Areka nari nagukumbuye, ni uko utarukumbuye. Utarukumbuye. Ngo rata none urebe mu mazi iki? Ukumbwira nawe. Waretse kumbabaza. Ubundi wari uvuye utagiye ku kiyeri. Chéri, uyu munsi nawupangiye wowe by'akazi kawe. Wowe wambwiye ngo uzangura agakariso ntako wanzaniye. Ntabwo Agakariso. Aka kameka ni wandeze neza, tureka nze kundebe neza. Wabonye? Wambonye? Cyangwa kuntwara wese pe, kuntwara wese mu bantu ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Umeze Kutagiye ku kiyede? Chéri, uyu munsi nawupangiye wowe, by'akazi nabiretse. Nawe wambwiye ngo uzangura agakariso, ntako wanzaniye. Ese kuri kumurika? Ntabwo nagupesa, erega wazanye mu muhanda. Aya mukobwa munini. Abantu nkunda subizi se? Ndabizi. Uwa mbere ukikurikira, ndagukunda. Ni ikibazo rwose kuko wari wakanyemereye ajya ni akabasiti akabasi kaka nibambaraga no mu mabere, nshaka kuzatereka amabere kugira ngo nabone mupesheri wanjye zaza nayabona ati nanjye nabaye mukobwa. Chéri, wambara isutiye, nawe wambara isutiye. None ko nshaka kugura amabere gawe ukanze none ukumva nabyifatamo. Ngo wowe wifuje nze ngo uranse kandi nanjye ndafite igihe nzagusoma. Ariko nawe urabeshaga mwizi mizi. Nzaguha utugifu, nzaguha utugifu tumeze neza. Iyi si ndayizi. Nzakugurira udukariso nyine. Eh! Nama oya gute, ntabwo ari amakariso. Ubundi ni icyo Ni amabogisi. Eh, ni amabobi. Amakariso nayo bakubwira. Eh, nuko numvaga katari ngo ni agasuve nanjye ngahita ngo mwita. Utudodo tw'abakobwa. Eh, ni ubwoko. Ariko utangiye kwishima. Eh, ntangiye kwishima neza neza none re birinduka ndebe nimba warazanye nyanya. Nambaye imishanana. Birinduka re ubwo n'abanyonzi basigaye bagira bagateka serivisi mwumva mwuramura ndebe kukureba akakugira irari. Uramwihorere. Eh, washajaga mu bandi uriye. Oya, mwihorere uriya nyine. Ubwo nyine ikintu ikibazo cyawe uzaza wikoreye ibuye kugira tureshe, utereke ibuye kugira uhagarare utureshe. Bébé, uwo munsi Ngaho ureba ukuntu nunamye izo kugenda mu kigabo kabiherere. Uwo munsi ukonje. Ngo nabyo kandi da none nagira neza. Uwo munsi ukonje kandi. Action. Bamwe naguteguriye ni ahangaha, kubona ukuntu hameze, hariho amahumbezi, ibintu biryoshye. Hano mu muhanda se? Mu muhanda. Kugenda rero. Kugenda. Ndi kugenda ngiye. Basi mperekeza, mperekeza. Gusa ndeka aho ndi kuja ngo uherekeze. Okay, basi none uragiye, reka nkwerekeze. Erega ndagukora amagi nkagukorera. Ngo dore ko nigenje. Reka nkwerekeze. Bimbikize neza. Se kugwerekeza hari ikibazo kimwe? Eh, nta kibazo kibaga kibirimo. Amaze kugira ngo mbanze ko turi kumwe. Eh, twaba turi kumwe ubwo mbese wumvaga urandotaga se? Oh my. Amanya karambesha seba barotaga ndetse wakaka. Wajye wemera ko Nje urandotaga. Ngenda Ubonaga ndinde Rambo, Chuck Norris, Juno udasimero tubonaga ndinde. Ase chéri, ubu ushaka kunsetsa? Ndagusesa, ndasekanaga nawe. Mbona uri chéri wanjye. Chéri ramenyo gasanga, eh, chéri wa njyewe ngo mberekeze ubu ni narakubwiwe ko uzaza urankura ku rubavu rwa chéri. Eh, nako oya nzarukoraho nta kibazo sibyo. Chéri, kuki uba ushatse kunyiyama kandi? Nyine abaga igihe nkwibagiwe nkagira ngo nagure kubera uri mugufi. Ntabwo unkunda se? Eh? Ntabwo nkukunda gusa, ngukunda nk'uko ingurube ikundaga amashogororo, ingurube tuyizi. Tugende. Wagira ngo ubure ukuntuka. Uzagende bagushyire mu mashini igukurure ube muremure. Bagukurure. Ubwo ntabwo ubura ukuntuka. Oya, ni ingingo kugira ngo tujye gusezerana batazaguterekera intebe. Reba ukuntu uresha neza neza ungereye mu rubavu. Ngaho tugende, nta kibazo, ngaho. Tugende. Tugende, nta kibazo. Ikibazo cyawe usobaga mu buriri, ikibazo cyawe uri kwibuka ukuntu cyagiye wansuri usura nabi. Kuba ari ukuserereza gusa cyangwa mwese bike bike.